Umwaka Keza yajyaga mu Bwongereza, abo biganye bari bageze mu mwaka wa gatandatu ndetse bari gukora icya leta. Nuko igihe bari kwiga ari bane bashashe ibitenge ku kibuga cya basket, Shira aravuga ngo disi ubu Keza nawe abarangije. Ese nyine amakuru ye we? Amakuru ye suyobewe ko yazimiye burundu ashobora no kuba yarapfuye. Wahora n'iki ko Karori yamuhemukiye? Ndibuka igitwenge cye shaho turi ku meza. Karori muvuga se ni uwuhe? Ka gasore ko ku maduka imabare kakundaga kuba hazabiswi na bombo, si we basanganye ingofero ye? Ubonye ngo karamuhemukira karangiza kakamwica? Jye nahise ntinya burundu. Ubu ntaho nshobora kujya ngo ndenze saa kumi n'ebyiri. Kihorera ariko kazawunera mpaka. Bamara akanya bacecetse. Kera kabaye bagiye kumva bumva maburuteri ngo disi narabahemukiye. Amaso yari mu makaye, bose begukira icyarimwe. Bande? Ba Pepsi. Sijye se wafashe amafaranga ya Madeleine nkayashyira muri matora ya Sandi? Ariko sinabishakaga. Tubwire neza Mabu, wamugize ute? Wamushyize he? Simazi. Abakobwa barabanza baramwitegereza bahagurukira icyarimwe, biruka nk'abarabutswe intare. Bagenda bavuza induru bagana kwa diregitirisi. Ni mutabare Maburuteri yasaze. Bigenze bite? Ariho aravuga ngo yahemukiye Keza. Ate? Umubikira wundi bahasanze ati nibyo nyine ubwo karabaye. Exeta ndayizi ntijya yiburira. Ubwo abandi bagiye gutangira gusepfura. Reka ajye kubwira infirimeri yitegure na kabarira atangire kubaseha bajyana ku bitaro. Igikuba kiracika, diregitirisi bikanza bifatira hejuru, yiruka agana ku kibuga. Mu mutima yibwira ngo reka ntanguranwe iby'ubu ntibigikinishwa. Yazirikanaga ibyabaye kuri mama Beata, agafungwa azira amaherera ati nanjye bishobora kumbaho. Abandi baramukurikira, igihiriri cy'abanyeshuri mirongo. Abenshi ntibazi n'ibyari byo kuko ibyo byabaye bataranagera muri icyo kigo. Ababizi n'abo mu wa gatandatu gusa basanga ari kwivugisha. Ntabwo nabishakaga, ntabwo nabishakaga. Ibikimaburute? Sandrine? Sandrine iki? Amafaranga. Diregitrice yumva ko umwana yasaze kuko atiyumvishaga ko niba ibyo Maburutera avuga ari byo, yamara iyo myaka yose agenda, arya, anywa, ajya mu biruhuko akagaruka, nta n'umwe arabihingukiriza. Azi neza ko hari umuntu umaze imyaka itanu mu buroko azira ubusa, undi yaraburiwe irengero. Induru ziravuga bihutana kwa muganga. Ubwoba bwari bwamwishe, yakanuye amaso ameze koko nk'umusazi. Umuforomo bahasanze amufata akaboko amujyana hirya mu cyumba bakoreramo inama, atangira kumubaza yitonze. Bimara akanya hafi nk'isaha yose, Maburutera aratuza amutekerereza byose uko byagenze n'impamvu yabimuteye. Arasohoka asanga diregitirise n'abandi aho bahagaze hanze, abandi bicaye ku gitebe bivanze n'abaje kwa muganga. Ababwira ko ibyo Maburutera avuga bifite ishingiro, ko bakwiye gutumaho vuba na bwangu ababyeyi be bakanabimenyesha ubuyobozi. Iryo joro arara kwa muganga arinzwe n'abapolisi babiri. Bukeye ababyeyi be baraza, inzego zishinzwe umutekano zibakoraho iperereza ngo bamenye niba umwana wabo ibyo yakoze batari babiziranyeho. Bibaho, Maburuteri na se bafungiye kuri burigade. Nyuma y'icyumweru bamugemura muri gereza nkuru. Hashize iminsi ibiri Karori baramurekura. Maburuteri ni kavukire i Kigali, inyarutarama ni ku gicumbi cyabo gikuru.
Sebizimana na sekuru ndetse na sekuruza niho bari batuye. Bahagabanye ku gihe cya Musinga. Bahafite isambu nini kandi yera. Niho bahingaga amasaka, ibishyimbo, ibijumba n'indi myaka. Bakagira n'urutoki ndetse n'inka. Mu 1999 umujyi wa Kigali uhakata ibibanza, bababwira ko abashaka kuhaguma bubaka amazu aberanye n'umujyi, abatabishoboye bakimuka bakajya gutura ahandi. Maburutere n'umuryango we bangara batyo. Inzu yabo y'amabati nubwo yari ishaje kuko ariyo mu 1970 yari inzu nini yubakishije ibiti iteye igipande irimo na sima barayisenya. Ubu batuye ku Muyumbu kure y'umujyi wa Kigali mu murenge wa Cyabahinde mu birometero 19 uvuye i Masa kugana Karenge. Mu kazu gato cyane bagondagonze k'ibyondo bisa katagira sima ku buryo ubu batangiye kurwara amavunja. Ibibati bishaje by'ibikura bavanye kuri ya nzu y'i Kigali byuzuye imyenge nibyo bapfuye kugerekeranya ngo babone aho bikinga. Iyi imvura iguye iva nko hanze. Abantu bigeze gutura ni Nyarutarama nibo bababwiye ko isambu yabo ubivimviramo umuherwe bita Muzehe Karake. Ngiki cyatumye Mabu abona Sandrine aje ku ishuri yigaho akururana n'ikivarisi yambaye imyenda n'inkweto by'abakire naho we utuntu yatuzanye mu gisanduku cy'igiti gikomvaguye ikirungurira kikazamuka. Nyamara bakibi Kigali nta kibazo bari bafite kuko ibyo bezaga babigurishaga abanyamujyi. Nyina wa Mabu yacuruzaga ikigage akabona udufaranga. Mukuru we Sezariya akazunguza imbuto kuri marato naho musaza wakurikira Seratiyeri yarikopesheje moto mwishyirahamwe atwara abagenzi. Urebye ni nawe watumye Mabu abona ibyangombwa by'ishuri. Amaze umwaka umwe atangiye inzira, haba umunsi mpuzamahanga w'urubyiruko GMG i Krakowi muri Polonye. Papa abonana n'urubyiruko rwaturutse imihanda yose rurenga miliyoni 2. Bucya urwo rubyiruko ruhura n'abatangije inzira. Igihe cyo guhamagara biyumvamo icyifuzo cyo kwiha Imana kigeze, Keza akomeza kwiyicarira nk'utabyumvise. Akomeza kwitegereza abagenzi be biruka batanguranwa kuri podiyumu, ahari hicaye abakaridinari n'abepiskopi. Igihe batangiye kugabanuka, hagenda umwe umwe batakiri igihiriri, ntiyamenye uko bigenze yibona gusa yinaze nk'isha, agenda aganaho abandi bapfukamye. Agarutse mu mwanya we yubika umutwe afata akenda yari yiteye mu bitugu akikinga mu maso maze sukurira. Kera kabaye aratuza arihanagura yumva araruhutse. Amahirwe yagize n'uko abo bari bicaranye batari bamuzi. Hashira imyaka 2 bamusuzuma ngo bamufashe gushishoza niba kuko umuhamagaro wari ukwiha Imana cyangwa kwibanira na Miguel. Yari yabwiye abamukurikirana ko afite fiance, bituma bamusaba kubitekerezaho yitonze. Aho bigeze baramwemerera, yinjira atyo mu muryango w'abasisiterisiyani ufite icyicaro gikuru muri Peru, ari naho yabanje kuba. Binjira ari abakobwa 7 icyarimwe, ari we mwiraburakazi wenyine urimo. Ahasanga umukobwa umwe umazemo imyaka 2 ndetse yitegura gukora amasezerano ye ya mbere aramushonga. Bahura ntamuvugishe, igihe cy'imirimo babashyira hamwe undi akamuhonga. Igitangaje nuko muri shaperi babicaje hamwe. Uwo mukobwa wo muri Birimaniya baba ari we baha Sandrine ngo amumenyereze. Umunsi umwe bajyana mu gikoni. Ako ashibura nkana amavuta yari amaze gucamuka atwika Keza mu maso.
undi ubwoba buramwica yiruka ajya gutabaza. Basanga atangiye gututika no gutonyoka, bagerageza kumupfubya maze bamwihutana kwa muganga. Keza agahinda karamwica, atababajwe n'uko agiye kugira ibibara mu maso, ahubwo kubera ukuntu abona Pako amwanga kandi nta mpamvu. Bimwibutsa igihe yirukanwa ku ishuri. Nyuma y'icyumweru ari mu bitaro, umukobwa binjiye igihe kimwe ukomoka mu Butaliyani witwa Graciela ajya kumusura, baraganira. Keza yarapfutse umutwe wose, hasigaye gusa utunwa n'utuzuru. Atekerereza Graciela agahinda ke, amubwira ko yumva naramuka akize azahita asezera akitahira. Kubera ko urwo rwango Pako atarugaragazaga hanze, Keza ntiyashoboraga kubivuga muri kominote kuko nta wari kubyemera. Bose bari bazi ko Pako ari umwana mwiza, ukunda abantu kandi uhora yisekera. Graciela asaba Keza kwihangana. Wowe usenge kugira ngo Imana igufashe kandi umusabire. Biragoye gukunda umuntu uguhora ubusa kandi akabishyiramo uburyarya bwinshi. Humura, ubwo hari icyo Imana ishaka kukubwira. Wowe komera gusa. Nzagerageza kuvugana na Pako menye neza ikibimutera. Keza ava mu bitaro nyuma y'ibyumweru bitatu. Pako ntiyigeze ahagera. Agenda ibisebe bitangiye gukaba. Umunsi umwe nimugoroba bamaze kurya, ukaba umwanya wo kwidagadura. Keza yihutira kwigira mu cyumba cye kuko atarashoboye kugumana n'abandi. Yumva ari we bose bahanze amaso. Afata agatabo kavuga ubuzima bwa Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yari yatangiye gusoma akiri mu bitaro. Nyuma y'iminota itanu ari mu cyumba, yumva umuntu arakomanze. Akinguye abona ni Pako. Yubika umutwe. Ashaka guhita asubizaho urugi. Yumva ijwi rimubwira ngo wikwivutse ayo mahirwe. Arunama abwira Pako ngo yinjire. Amweretse intebe undi arayanga ahubwo ahita apfukama imbere. Keza yari yicaye ku gitanda. Yubika umutwe awukoza ku butaka aramubwira ngo mbabarira naraguhemukiye sinzongera. Sinihanganira abirabura, mbona uruhu rwanyu rusa nabi. Nkabona muri abanyamwanda, muramutse mukarabye mwasa neza nkatwe. Ubu ariko namenye ko atari ikosa ryanyu, ko ahubwo ariko Imana yabishatse. Yaturemye dutandukanye. Ndakwinginze ngo ntuzabibwira abadukuriye, kuko ibyanjye byaba birangiye. Nasabye penetensiya kandi niyemeje gutangira ikiru cyo kukwitaho iki gihe cyose uri gufata mitende. Nuko wenda utabyemera, ariko ibikomere mfite ku mutima kubera ubugome bukabije nakugiriye biruta ibyawe. Ibyo byose abivuga cyunamye ku butaka. Keza aramukomanga gahoro mu mugongo, aramuhagurutsa aramuhobera. Amaso n'uruhu byari byatukuye. Keza afata umuswaro we yari afite, aramuhanagura amusoma ku itama amubwira ngo gira amahoro. Amezi atandatu Keza bamaze gukira, inkovu arizo zisigaye zigaragara. Pako akajya amwegera afite ipfunwe, ariko buhoro buhoro bigenda bishira baba inshuti. Akora amasezerano ye ya mbere ku munsi mukuru wa Bikira Mariya utarasamanywe icyaha. Babakorera ibirori we na bagenzi be babiri. Keza turapa ku muvugo mwiza cyane, aratu ukuntu Imana yabahumuye amaso bombi kugira ngo bamenye gukunda by'ukuri cyari cyo. Seribe yatafunguwe amara amezi umunani Muhanga. Kubera ukuntu yafunguwe ameze, bari bafite ubwoba ko nta kabuza igifu cye kizamuhitana. Ariko batangazwa no kubona aseka asenga akomeye. Gusa bamurinda imirimo ivunanye, bamushinga cyakora kujya ategura muri shaperi indabo no guhindura ibitambaro byo kuri aritari. Nabwo kandi atari wumesa cyangwa ngo atere ipasi. Mu kwa cyenda haba inama ikomeye bita Chapitre General. Mama Beata bemeza kumwohereza mu Butaliyani kugira ngo ahindure umwuka kandi aruhuke.
bagena ko nyuma y'igihe ashobora gutangira kwiga iby'amateka ya Kiliziya yibanda cyane ku ruhare rw'abihaye Imana. Mu buzima bwe ntiyari yarigeze na rimwe atekereza ko yafungwa, cyane cyane azira kamama. Ariko ibyo yaboneye muri gereza byamweretse akarengane icyari cyo. Bamwe baramukwenaga, abandi bamubwira amagambo ateye isoni. Yasanzemo abagore bamazemo imyaka 11 nta rubanza baracirwa, bamwe bafunganye n'abana babo. Umwe ndetse yarabyariye muri gereza ariko batazi uko yayisamye. Akihagera akareba ukuntu babaho mu mwanda, uwurwaye bagatinda kumuvuza, barya rimwe ku munsi akawunga kadahiye cyangwa impungure, yumva ibye birarangiye, atungurwa no kumara ayo mezi yose. Uretse rimwe yarwaye malariya akamererwa nabi, imiti bamuhaye igifu kikayanga bikaba ngombwa ko ayiterwa muri serumu, nta wundi byamutonze. Yabayeho nk'abandi bose, ahita ariko azinukwa burundu ibyo gukora imirimo ijyanye n'ubuyobozi bw'amashuri nubwo yakundaga abana cyane. Ubu igihe cyose abonye akanya yicara imbere y'isakaramentu agasabira abapfa karengane hamwe na keza wa buri birengero. Mu Butaliyani Roma, ikigo cy'ababikira bitiriwe Mutagatifu Yozefu w'i Kuruni, Mama Beata abarizwamo, kiri ku muhanda Via Angelo Puliziano. Ahagera mu kwezi kwa mbere hakonje cyane. Asanga ni ikigo kinini kirimo abakecuru batatu barengeje imyaka 80, abandi bari hagati ya 28 na 64. Bose hamwe ni 12. Aza ari uwa 13. Abo babikira bazwi cyane ku kwita ku burezi, abarwayi, gucumbikira abagenzi n'ibindi. Mama Beata ashingwa ibyo kwakira abantu muri hoteli yaho yitwa Istito yubatse hafi ya Korize. Ahamaze imyaka 2, Keza wari umaze gukora amasezerano ye ya mbere, afata izina rya Mama Francesca, ajyana na bagenzi be bo mu nzira mu rugendo rutagatifu i Roma. Bamara icyumweru asura ahantu henshi hagaragaza amateka ya Kiliziya Gatolika muri icyo gihugu. Bukeye haba umuhango wo gushyira Papa Paulo wa VI mu rwego rw'abatagatifu. Mama Francesca aramukira mu rubuga rw'abatagatifu Petero. Abantu bari uruvunganzoka. Imihango irangiye, igihe bose bikubuye batashye, Francesca ahuza amaso n'undi mubikira w'umwirabura ukuze, uri mu kigero cy'imyaka 50 cyangwa irenga. Uwo mubikira aza amusanga, amuhereza ikiganza amubwira mu Gitaliyani. Che paese viene, Rwanda. Abivuga ari kumunyora amakuru, ni meza. Nitwa Seri Beata wo mu muryango wa Mutagatifu Yozefu wa Kuruni. Francesca agwa mu kantu, yifata ku munwa. Bamwe bafite cyangwa bari bafite, kuko hashize igihe nta makuru yaho azi, ishuri ryitwa Risedo Muhanga. Yego, nariyoboye imyaka 3. Ubwo se uranyibuka mase? Nanjye narahabaye ariko sinarangije. Nitwa Keza Sandrine. Igihe wari diregitrice waje kunyirukana ndi mu wa 2 MCB. Ayiwe, uri Sandrine bitaga Pepsi? Yego, ntiwibuka munshinja ko nibye amafaranga? Wahora ni iki? Ari wowe, ari nanjye, nta warubara. Burya wamaze kubura baramfunga. Marama amezi 6 bavuga ko nakwicishije. Mbese nibirebire, kereka dufite umwanya nkabikubwira. Cyakora Imana ishimwe uburyo ukiriho. Imihango yari irangiye mu 7. Ababikira baho i Roma ndetse n'indi mijyi bagomba gusubira mu bigo byabo. Keza nawe agomba kwihutira kureba abagenzi baho baherereye ngo bataburana. Basezeranaho bavuga ko Imana nibishaka bazaganira birambuye. Beata asaba Keza imbabazi kubera yamwirukanye amubeshyera. Uwabikoze yaje kwivamo abo mwiganye bageze mu wa 6.
sinari gupfa kumenya ukuri kuko yashyizemo amayeri menshi. Nanjye umbabarire kuko nari narakwanze narazinutswe icyitwa bihaye Imana iyo bava bakagera. Naranze n'Imana. None Imana ishimwe uburyo duhuye. Burya koko Imana ikora ibyayo. Barahoberana bimara akanya bararira. Amarira y'ibyishimo. Migera ajya gusura nyina mu bitaro, aterefona Manuela aho akorera ko nava yamunyuraho akamusuhuza. Manuela amubwira ko uwo munsi atakoze ko ahubwo amutegerereje mu rugo. Hakaba ni muki, izuba rimena imbwa agahanga. Manuela atuye muri santere y'ubucuruzi ahitwa Santana, hafi ya Horariko Erinerino. Ava kuri Mediclinico Santana agenda n'amaguru. Aca iruhande rwa Iglesia Santana, ahagarara gato yitegereza ishusho nini ya Bikira Mariya iri hejuru y'umuryango w'ikirongozi. Bogota Royal Hotel ayisiga hirya, anyura kuri Plaza Bolivar nta nyoni itamba. Asanga Manuela yamwiteguye ibiryo bimaze kugera ku meza, ariho ategura amasahani n'ibirahuri byo kunywesha divayi na byeri. Akaba yateguye tamari, akabenzi kokeje mu makoma kavanze n'umuceri n'imboga. Mu kindi kibakura shyiramo ajiako, isupu igizwe n'inkoko bavanga n'ibigori n'ibirayi na foromaje. Ategura amacupa ya Cerveza Papi, Aguardiente Blanco del Var na byeri ya Corridelas Negra ngo Migera aze kwihitiramo. Ategura na gato yo kwikuza ya Postre de Natas n'ikawa ya Pintado. Bararya, baranywa, barangije Manuela ashyiramo akaririmbo kandi kijyamo kitwa Travesuras, asaba Migera ngo bakabyine. Uko babyina Manuela akarushaho kumwipendezaho no kumwiyegereza. Amukururira mu ntebe, barabeyurana, ubusuna buranyuka. Ubwo hari hashize amezi atandatu Migera arwaje nyina. Amera nk'ukangutse yibuka Sandrine. Kugira ngo Manuela atabimenya ko yakomeretse, ajya mu rwisukurira amarama kanya. Agaruka afata agakoti kati. Ubu kandi nagiye. Manuela wari uzi ko yafatishije yanezerewe yumvaga atamusiga. Ariyumanganya, aramureka, ariko ateganya ko atarenza icyumweru nawe atamusuye ngo basubire. Akimara kuva muri JMG, Keza ntiyahita amenyesha Migera icyemezo yafashe cyo kureka gushaka akiha Imana. Bimara amezi ane, hakaba haramutse imbeho ikura inzara umujyi wa London utwikiriwe n'igihu kimwe bita London Fog. Ariko ubu bikaba bitakiri umwihariko waho gusa, kuko kubera ihumana ry'ikirere, imijyi myinshi isigaye ikanguka yabundikiwe n'uruhezamucyo. Icyo gihu ni cyo kibundikiye ubwenge bwa muntu busigaye agenda atazi yajya. Ubwo hakaba ni mu gitondo. Nyuma ya saa sita hatangira kugwa imvura, iranyigira yiriza umunsi wose. Keza agenda anyagirwa yitwikiriye agakoti yari yambaye, yicoka mu kiliziya ahita yicara mu ntebe y'imbere. Ubwo imirabyo n'inkuba biba biranyuranamo byasizoye. Nta muntu wacaracaraga. Hashize akanya hinjira umupadiri wambaye ikanzu y'ikigina, atera ivi imbere ya ritari, yiruka ajya kwicara hatangirwa penetensiyo. Keza atangazwa no kubona hicara kandi nta bantu bari mu kiliziya. Byari akamenyero ko kuri iyo saha padiri aza, bahaba cyangwa batahaba. Akamara iminota 30 akabona kwigendera. Keza yumva ashatse kumusanga ngo amugishe inama. Inomine Patrice Efirius Espiritu Sangitu. Oya padi, ntabwo ari penetensiya nshaka. None uzanywe n'iki? Kugisha inama. Kugisha inama si hano bibera. Uzansange mu biro byanjye. Ngaho icyo uzi ibyaha ngo uburosiyo utahe. Ariko ndahangayitse padi, umbabariye wanyumva. Yego vuga. Nakunze umuhungu.
none se iki niba waramukunze muzabane nk'umugabo n'umugore nta cyaha kirimo si ibyo padi mfite ikibazo ikihe kibazo mwishe itegeko rya gatandatu oya ndashaka kumureka ntumukunda se shishoza mbere yo gufata icyemezo namukundaga ariko ndashaka kwiha imana niba ari ibyo ni byiza niko mutagatifu Pawulo avuga nta kosa ririmo uwushatse umugabo abagize neza ariko uwudashatse umugabo abagize neza kurushaho komera imana izagufasha igira hino nkurambikeho ibiganza imana ishyigikira icyifuzo cyawe padiri arangije kumusabira keza aravuga ngo amen arahaguruka aragenda ageze hanze yumva abonye imbaraga zo guhamagara Miguel akabimubwira amaherezo yiyemeza kuza kumwandikira akabimusobanurira birambuye naho ubundi ntiyabyemera Sandrine amaze kwandika aritonda arambika akabizu ku rupapuro ngo yumve bwa nyuma impumuro y'uwo yigeze kugira imparirwa nubwo kuruba muhinduye impabe akamukura mu mpuzo z'umutima we ari nta mpamvu yindi ifatika uretse urukundo ruruta byose none se ko amaze iminsi nako imyaka umugisha waragishiye ahatageze amaso yawe uhoberana ubwuzu ukamubisa umusiga ipfunwe amahirwe yoye mu kazi ahawe yajya kuyizirikaho bakayazitura batamubajije ubagiye kwinjira monasteri nibwo yizeye kutazavomera mu rutete kwahemukiye Varesigezi wamwizeye ni gute yiringiye kuwa murutishije wazamubera igihoza amarira n'indahemuka arambika ikaramu ajya mu gikoni cya Bristol uhora mwibutsa amagisi yasize iwabo aterura inkabura kawa asuka mu gikombe yakumuriro ahitamo kuyiyahuza ari igikamba kugira ngo akandagire ubwoba kuko kuvubwa atazongera kurereshwa inkongoro y'amata atemba ubutesi n'inkundo ubutayu yagenze kuva imuhanga umusaraba wamusaritse asobetse inoti inkubiri isatuye inkondo ugiye kwiyubururamo inkesha ikuzo rirambye rikazamukungahaza mu busugi bw'umutima ukunda utagundira Miguel atangira gusoma ibaruwa nibwiraga ko ngukunda ariko umwanya nagombaga kuguha nasanze hari undi ukwiriye kukurusha umutima wanjye ni mugari cyane ku buryo akawe katawubumba Miguel asubiramo inshuro nyinshi iyo nteruro ngo yizere ko wenda yaba yasomye nabi cyangwa yumvise nabi ariko asanga ibyo yasomye ariko biri umutima utimburana marere atangira gushaka impamvu zimuhamye icyaha kugira ngo yumve ko ari we wizize abona gusebyiri z'ingenzi amezi menshi amaze muri Colombia yatumye kure y'amaso bihinduka kure y'umutima iya kabiri ni ukuba yaratikuwe mu ngusho agatatira igihango cy'ubusugi n'ubumanzi akagurana fiyansi iraharya akanya gato none abonye ingaruka zabyo kuri we nubwo keza atarahari rukuruza ubwayituma birota yishinze ikizungerezi none azunguwe mu mutima wa keza ntiyigera tuza gutaka inkomango akomeza gusoma kuko ndamutse ntamwimitsi wanjye sinaba ngishoboye ibyo kugukunda yumva ibintu biramucanze none se barabana uranyumvira noneho namaze niba Manuela yantoraga uyu maze kuna urantera indobo warangiza ngo iki nahisemo kwimika soko yarwo ngo njye mbonaho mvo mu rwo kukuhira wumiranye ibi ni ibikira unyange ugerekeho no kunsuzugura bigezaho numira na se ndi umugondoro w'igishyimbo ndi uruyuzi rucitse imizi cyangwa ndi igiti cyariwe n'umuswa ariko n'ubundi kambayeho none se ndongera gusinzira ukuntu nari mu nzira zo kugaruka ngo dusubukure iby'ubukwe bwacu none ungaburiye inkwenene mama yaratangiye koroherwa atangiye kwizera kuzukuru none unteye kukuzigurukwa
nari namuratiye ubwiza bwawe, none ubaye igishubaziko. Ubwenge buke busubiye ibwana, kuko bazakumbwira ko ndi ikijibwe kimwe kitazi igicyatsi n'ururu. Genda umbereye nk'urumamfu, nta ngano z'amahoro nyizeye. Ubu sinzongera guhozwa ukundi. Nafashe icyemezo cyo kwiha Imana ngo nijye wabyishe nihamanuwera, kugira ngo abana bane nateganyaga ko tubyarana bazikuba inshuro igihumbi, kuko nzaba mfite icyo kubatunga, bakure badohe baba abantu. Ujya kuyihasira gukeneye, ariko buryo uri n'agacucu. Utekereza umubare w'abana Sulimana gapfuta? Oya, ariko reka noye kuba umutindi, mfe kigabo. Uteshejwe jye wakwirutseho nka kwihebera imitsi karega, none ngo ugiye kwiha imbeho n'umuyaga? Cyangwa umpoye ko mpembwa make wowe ukaba uyora amamiliyoni? Ariko nanjye sinicwa n'inzara, nyamara wenda ndanakurenganya. None se uba wemeye gusiga yanzu isa n'izengurutse Tamise? Abihaye Imana se barahembwa? Rahira ahubwo kutagiye kubura intama n'ibyuma. Aho wenda ntubyumva, kereka iyo wemera ko tujyanaho nakurikiraga inyigisho zatumye mvumbura ubu bukungu. Njya kumva gati gisimu se ndi umwana ko nahagijwe nkanakomezwa, none ukaba umvukije iryo gushyingirwa? Hoji, ijyanira ikawa zawe. Kuva ubu ahubwo na misa ndayiretse, sinzongera kuyisubiramo. Naba njya gukora iki? Abandi bajye bihagirizwa urukundo, naho jye mpagijwe agahinda. Nuko ibaruwa irangira ivuga ngo ndagukunda Sandrine Keza. Genda urankomeretsa ngo urankunda. Akura mu mufuka ifoto ya Keza yahoraga agendana ngo imumare irungu igihe azibiranijwe n'urukumbuzi, atangira ibyo kuyikunja. Kuva ubu jye sinteze gukunda, ndetse ahubwo reka ngukunje nindangiza ngukandagire. Ibaruwa amaze kuyisoma ashaka kuyica ngo ayishwanyaguze, ariko bihita bimwanga mu nda. Ahitamo kuyipfunyapfunya akayipfurika mu gatete kagenewe gutama imyanda, ngo uwayanditse arutwa n'imyavu. Ngo amare kuyita yumva telefone iravuze inanga. Yihaye ibyo kuyikanda yumva ni Manuel ubyinira ku rukoma, avuga cyane kandi aseka ngo ndatwite kandi ndahamya ko ari ikibebe cyawe.